Muntabare mwakabyara, nimuntabare, nimuntabare, nimuntabare we, nimuntabare, arayijyanye. Kubera uburyohe bwacyo mama we, nzakomeza ngikunde. Yeah! Inzara iraryana mwa Banyarwanda mwe, ntabwo mubizi. Hari ahantu njyewe Imana yankuye kure, nambaraga inkweto z'amanyurane, nafataga sandari ngashyiraho rugabira. Nta makuru ufite rero, nari ndwaye inda, nirirwaga inda narazitoraga ntizigende, ahubwo nkagenda mungura kugira ngo zibaze kumvaho. Ntabwo wapfa kubimenya utari muri mituweli kuko ni birebire. Ntabwo bizi. Shimye Imana Data wa twese ko ari umugabo ku rugamba, aravuga bikaba, yategeka bigakomera. Ntabwo wapfa kubimenya kereka nawe ugira ubu buntu ukisanga mu bintu bya Yesu, kuko ni byiza cyane. Yesu araryoshye. Ehehe, nimuze mabwire inkuru ya Yesu. Yesu araryoshye bavandimwe, nimuze twisange Yesu, niwe karuhura. Urafata zahabu yanjye naguze miliyoni 3, wowe ugashaka kunza icyo kintu nzaniye imbere. Mbabarira wakabyara, mbabarira, ndakwinginze, mbabarira rwose, mbabarira. Iki kintu bacyita ngo iki se? Wambabariye, wambabariye ko njya numva ngo hari ibintu bajya barebeshaho abantu ngo nibyo bari bafite byose ushaka kuntwarira zahabu. Reka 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 reka, iyi mpano ni impano nahawe n'umuntu. Ehe, ntago muvuze ariko menya bamwita Kanyandekwe. Umva, ntago namuvuga. Uramenye, uramenye ibintu mwigize ngo muri abatubuzi b'iki gihe. Njye rero nta muntu ujya unuburira, nta muntu ujya unuburira. Njye nitwa Kagoma, nta muntu ujya unuburira. Ibintu mwigize rero abatubuzi b'iki gihe. Reba, iyi ni zahabu, iyi ni zahabu. Kereka niba ushaka kuyishongesha, ntabwo bibaho rero, nta nubwo byaguhira. Uramenye, uramenye, uramenye. Gusa icyo nabasha nkubwira ati mbabarira, umvugira ati aka gacuma ni aka mukakanyamugenga ye. Bisubiremo nkuhe zahabu. Oya, bisubiremo. Aya reka agenze. Oya, bisubiremo. Aka gacuma ni aka kanyamugi. Uvuze nk'uko nakubwiye ati aka gacuma ni aka mukakanyamugenga. Dore zahabu, dore zahabu. Aka gacuma ni aka kanyamugenga. Gusa wagiye wiga ugafata. Oya. Aka gacuma ni aka mukakanyamugenga ye. Nanjye reka nkubaze. Njyewe King reka nkubaze. Bwa bwanwa bwa bwana bwa bundi bwana yabwiraga bwa bwana yibwira ko ari bwiza, ubwo bwana butabwemera bwana ubwo. Nibwo nkihagera da, ntago mbizi. Ugeze ngo Nibwo nkihagera, ntago Aya, mbizi. ongera ubivuge. Bwa bwanwa bwa bwana bwa bundi bwana yabwiraga bwa bwana yibwira ko ari bwiza, ubwo bwana bitabwemera bwana ubwo. Subiramo. Bwa bwana bwa bwana bwa bundi bwana yabwiraga bwa bwana yibwira ko ari bwiza, bwa bwana bitabwemera bwana ubwo. Bwa bwanwa bwa bwana bwa bundi bwana yabwiraga bwa bwana yibwira ko ari bwiza, ubwo bwana bitabwemera bwana ubwo. Umva, ibyo bintu nibwo nkihagera, nibwo nkihagera, ntago mbizi. Zahabu yanjye, zahabu ya uramenye, uramenye. Nakubwiye ngo vuga ngo aka gacuma ni aka mukakanyamugenga. Aka gacuma ni aka kanyamugenga. Uyimerere. Wigana ngo iki? Aka gacuma ni aka kanyamugenga. Uri wabicuritse. Vuga ngo aka gacuma ni aka mukakanyamugenga. Vuga ngo igishwi kitashwi da. Igiki? Igishwi kitashwi da. Wahenewe, wahenewe, ntago mbizi, ntago mbizi. Izahabu Oya, ndayitsinda. bivuge nguhe zahabu. Agasimba gasumba agafunda, agafunda gasumba agasindu. Agake. Agasimba gasumba agafunda, agafunda gasumba agasindu. Ariko uri umurwayi wo mu mutwe. Agasimba gasumba agafunda, agafunda gasumba agasindu. Agasimba gasumba agafunda, agafunda gasumba agasindu. Agasimba gasumba gasumba. Ntago mbyumvishije, uvuze ngo iki? Urama zahabu yanjye nayo. Zahabu, zahabu, zahabu si ukwi. Nyagasani, muntabare mwakabyara, nimuntabare, nimuntabare, nimuntabare we, nimuntabare, arayijyanye. Ikebusi cyishe umuntu ushegewe, arapfa baramuhamba. Kubera uburyohe bwacyo mama we, nzakomeza ngikunde. Mama we, nzakomeza ngikunde. Yuhu! Niko ngo kubera uburyohe bwacyo, mama we, nzakomeza ngikunde.